Alleluya! Reka dutangire twihuse, dukomeze twige ijambo ry'Imana muri Matayo 5, turageza ku murongo waho wa 10. Wa 10, reka dutangire abahageze. Ngo abonye abantu benshi azamuka mu musozi, amaze kwicara abigishwa be baramwegera, aterura amagambo ati: 3. Hahirwa abakene mu mitima yabo, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Amen. Hahirwa abakene mu mitima yabo, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. 4. Hahirwa abashavura, kuko ari bo bazahozwa. Hahirwa abashavura, kuko ari bo bazahozwa. Amen. 5. Hahirwa abagwaneza, kuko ari bo bazahabwa isi. Hahirwa abagwaneza, abagiraneza, kuko ari bo bazahabwa isi. Mumere Imana icyubahiro. 6. Hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka, kuko ari bo bazahazwa. Amen. Hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka, kuko ari bo bazahazwa. 7. Hahirwa abanyembabazi, kuko ari bo bazazigirirwa. Hahirwa abanyembabazi, kuko ari bo bazazigirirwa. Kuri ino si dufite urwangano, dufite ishyari, dufite umuntu aratambuka ngo reba ukuntu yambaye, ngo reba ukuntu kigenda, ngo reba iriya congo, ngo reba iki. Twanze kunyurwa. Mu mutima wacu harimo ikintu. Abafite kwizera mumpere Imana icyubahiro. Reka dusome 8. Hahirwa ab'imitima iboneye, kuko ari bo bazabona Imana. Hahirwa ab'imitima iboneye, kuko ari bo bazabona Imana. Hahirwa 9. Hahirwa abakiranura, kuko ari bo bazitwa abana b'Imana. Hahirwa abakiranura, kuko ari bo bazitwa abana b'Imana. Abakomereye muri Kristo, abizeye, nibo bazabona Imana. 10. Hahirwa abarenganyijwe gukiranuka, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Ndasubiramo, hahirwa abarenganyijwe gukiranuka, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Ene data, twigane ijambo ry'Imana. Ndagira ngo urebe neza muri Matayo 5, ufate hano magambo mu mutwe cyane. Hahirwa abagwaneza, kuko ubwami bwo mu ijuru. Hahirwa abanyembabazi, kuko ari bo bazazigirirwa. Niba ugira imbabazi, kandi bene data, uko ukora icyaha niko Satani umuha umwasi, ngo wa muriro utazima ukomeze waka. Uko ukora icyaha, uko utukanye, uko usuzuguye ababyeyi, uko usuzuguye, uko ugiye mu rusengero ukanga kumva ijambo ry'Imana, niko ya myasi yawe irimo iragwira, Satani arimo aracana. Uko ugiye mu rusengero ukajya kuri telefone, niko ya myase irimo iraka. Uko ukoze icyaha, Satani aba arimo aragura imyase, uba urimo uramuha imyase yo gucana. Iyo myase nta yindi izazimwa, ahubwo ni ijambo, ni imbaraga ziruta iyindi, ni ijambo ry'Imana. Wowe senga ushikame, were imbuto, iyo myase Uwiteka azaza ayimeneho amazi izime. Amen. Reka dusubike aha ngaha, wowe ukomeje gutega amatwi ijambo ry'Imana dukomeze kwigana. Reka nkushimire ko wafashe umwanya wawe, kandi ni byiza. Reka nkushimire, kandi ni byiza gushima, kuko niyo kamere yacu. Wowe ukomeje kunkurikirana kuri YouTube channel, kuri TikTok, ndagushimira. Kandi ntabwo Imana izaza igenda ihindura amateka. Ndagushimiye, amena.